Waramutse mwana wawe. Muraho neza. Ariko tantine yaragowe, uyu mwana ni gutya babanye Keti yawe. Hano hirya gato urabona ugeze muri gare, hariya hirya gato. Ukase gutya. Ugahita ukata nko muri metero 20, hari umugabo witwa David, aho bita muri Sun Studio. Ku mugongo Kinya Trap, ku mutima Kinya Trap, ku mugongo. Ngenda ndabona ibyaketse bingeze ahangaha. Ugomba gushirika ubwoba, mukibumbira hamwe nk'abadamu, mukagana ibigo by'imari, mugafata amafaranga mugakora. Mwana w'umwirabura. Amazi y'abasore iwe. ARB made this beat. This Bros Music. It's Ibyino Trap. Ese Marina, iwanyu habaho uduhungu dutesha umutwe n'utw'inana abonye? Uduhungu ko natwo nabonye Keti. Nangaho uduhungu tw'inteshamutwe duhora tuza dutesha umutwe ngo turi kutereta, ubundi se ntabwo uranatubona? Keti, abahungu baguteretaho ntibazabura, aho ugomba kugira uburyo ubitwara. None se n'iwacu barahaba? Erega nicyo gihe baba bagezemo, kandi umukobwa nawe nicyo gihe aba agezemo ufite ubwiza, ugomba kugira uko ubitwara, sibyo? N'ibindi bintu byose bigomba kuba gutereta, bazagutereta, aho ugomba kugira sisitemu ubitwaramo kugira ngo bitaba bibi cyane kuri wewe, ukakwangiriza ubuzima, sibyo? Ndetse n'ejo heza ugasanga habaye habi. Marina, ukora nabo nta musheri mfite, uzi ukuntu biteye irungu? Ariko iyo ufite umuntu muhorana akuba hafi, ukumva ko biba ari byiza cyane. Rero sinabishobora kuba nta mugabo mfite nyine w'umusheri wanjye. Keti yawe, uranshimisha gusa, ariko ukankubwiye, sibyo? Ugomba kugira uburyo umanaginga ubuzima bwawe, sibyo? Ukabuyobora neza, ukazava muri iki gihe ugezemo cy'ubwangavu neza, kubera ko iyo wibeshe ho gatoya ukavuga ngo ugiye mu basore cyane, bishobora kubera bibi, kubera ko bashobora kugutera sida, bashobora kugutera inda, ndetse wanatakaza agaciro. Kandi uzarebe, umukobwa ni nk'amata, ugomba kwirinda ko bagusogongera. Oya Marina we, inda na sida, ese ubu mama namuhungira he? Uzi ko n'ubuzima bwanjye bwaba butakariye aha? Oya, ngomba kureba ukuntu nakwitwara mu basore, nubwo mbakunda cyane. Aha uranyibukije Keti, ahubwo uretse gukubura, ngwino hano twicare tuganireho gatoya. Noneho se mwana wanjye, ko ndi kubona ufite ibitabo n'amakaramu, bimeze bite? Mama, ubu ngubu nyine mvuye kureba Keve, nawe yarandangiye neza. Ubu ngubu ibintu byose byagiye mu buryo. Igera hino nkwereke. Yawe, kanzu unyereke mwana wawe. Urabona iyi ni borudero. Okay. Uku kwezi uku turimo nakwishyuye na kwa kundi gushize, noneho n'uku gukurikiyeho nako urabona ko nakudekaraye. Ni byiza cyane. Ni ukuvuga ngo uku nguku kuradekaraye, hasigaye kwishyura gusa. Okay. Iyo wadekaraye ntiwishyure, ushobora no kwishyura nyuma, nta kibazo. Nabonye hari ahantu batanga serivisi nziza. Ahubwo hari ikindi kintu nashakaga kugira ngo uze kwitaho. Igiki se mwana wawe? Ni ukuvuga ngo ugomba no gufungura konti. Nkafungura konti. Iyo konti ni iyo gushyiraho amafaranga y'inyungu agenda aza make make, kugira ngo utayapfusha ubusa ugura utuntu tudafite akamaro. Nibyo mwana wa, mu makoperative batushishikarije ibintu byo kwizigamira. Uraza gukenera amafoto, njya yanjye nayifotoje. Urajya kujya kuriya mugabo hariya hirya, nabonye bafite serivisi nziza cyane. Hariya mvuye kudekarara baranafotora. Ubwo uragenda bagufotora amafoto abiri. Ubwo ndaza kugenda tujyane kuri banki dufungure konti, tuzajya tubikaho inyungu yacu kugira ngo tujye tubona uburyo tubarana n'inyungu yacu. Aho hantu bifotoreza ntago mpazi, kereka nuhandangira. Ntugire ikibazo, ni hano hirya hafi, ntabwo ari kure. Suzi gusoma se? Ni muri The Sun Studio, niko hitwa. Sun Studio. Sun Studio. Okay. Okay, ni aho ngaho bagenda bagufotora amafoto abiri. Ndaza kwishyura ariko ninza. Ndaza kwishyura nimpanyura, nasize mbibabwiye, nta kibazo. None se mura, hari akandi kazi ufite nyuma ya saa 6? Ah, ndumva nta kandi kazi mfite, nari ngiye kujya kuryama. Bashaka ko mukorera iki? Ugiye kunsigaraho gatoya, njye hantu wandangiye bamfotore, ubundi njye kureba mama Keve, hari gahunda dufitanye. Okay, ibyo ndumva nta kibazo, ndasigaraho nanjye ncuruze, ugende sore n'abo bavandimwe. Rero wirinde abajura, hano haba abatubuzi benshi Aya. batagutuburira. Oya, ntugire ikibazo. Ngaho curuza neza. Umva mukobwa wa mama, rero nkubwire, urabizi ntabwo nkwanga, kandi ukunda umugira inama. Njyewe ntabwo mbona imico yawe myiza cyane, ntabwo imico yawe ikwiriye umwana w'umukobwa. Buri ikintu cya mbere kiranga umukobwa gituma abona n'agaciro ni ukubaha umubyeyi, kubaha umuryango. Buriya mama wawe, biriya bintu wakoze mu murima. Ubaye ikima ku Imana yanjye, ubaye? Mama, ndabona muri kuntera ivumbi kandi n'umusatsi wanjye muri kuwanduza. Ndabona mama nanjye ngo nibyo bamutumye, ahubwo musigane nawe, ndabona ngenda basezeye, bye. Ariko tantine yaragowe, uyu mwana ni gutya babanye Keti yawe. Ariko mama, ngenda ndabona ibya Ketse bingeze ahangaha. Ubu se tuzahora muri ibi tugeze ryari? Ntabwo nabyakiye neza, kandi wabonye ko na ba Kevin ntabwo babyakiye neza. Kandi burya ugomba kwitwararika kuzageza igihe uzavira mu rugo, kuko bizanagufasha no naho uzaba waragiye ranka cyagenze, nabwo nabonye bitaragenze neza. Mama, bana namu. Si wowe wakomeje kuza kundeba wese, ujya mu bahungu, ujya kureba inshuti zawe. Oya, ntukajye umbesha rega, ndi umukobwa atungana, sibyo? Ngomba kugira inama. Mama Keve, ugiye ko nanje kureba mu rugo? Ewe sha, usanze ngiye, ariko ntacyo, ntabwo napfa kugenda gutyo ndakuja ni kariba. Star star. Shana, ngiye kureba amatungo yanjye ukuntu ameze, ukuntu abashumba bayafashe. Hehe? Hariya hirya, ariko ntacyo nzaba njyayo. Nanje kukuganiriza, nanje kukuganiriza, ntawe uretse kugenda. Nayo nkuzaniye amakuru mashya kuri wa mushinga ugiye gutangira. Oya da. Ugiye gutangira, kandi ndagira ngo nawe nkwigishe kugira ngo ujyemo. Reka nkubwire rero, burya nyivi wawe nubu singisinzira. Reka da. Ni ukuri nabonye ibintu byawe wakoze, umva ni byiza, ni byiza, ahubwo karibu rwose. Umva, nagusengerera iki se? Mama Kevin, ntabwo ari ngombwa gusengera. Umva, uri inshuti yanjye, uzi uko mbese tuye duhuza cyane. Gusengera si ngombwa, ngo ngenda ndagira ngo nawe utere imbere, urugo rwawe rutere imbere, abana bawe babone icyo kurya. Mbwira ukuntu gahunda zimeze. Kurabona muri iki gihe nubwo umuntu aba ari kubona utwo kurya duke duke, ariko amafaranga arakenewe, ahubwo zime neza. Marina, barahungu bose ubona baje kundeba, nanjye byarantunguye, sinzi icyo baba banshakaho. Niba barabonye ubwiza bwanjye, niba barabonye uko ngenda, niba ari iki ngiye, byarantunguye nyine, simbizi. Njye nta mutima w'urwango mfite kabisa. Icyo uhaye umwanya nicyo cyiza imbere. Rero kubaho umwanya wawe bituma bakwirukankaho. None tubeho utameze nk'abandi bakobwa, kandi utinda mu nyama ugatora amagufwa. Hari igihe bariya bose bakwirukankaho, uzisanga ugeze cya gihe cyo kuba wavuga ngo ugiye guhitamo, uhitemo udafite n'umumaro. Weho ntabwo abahungu bazi, bazagusoma mu mutwe bamaze kuguhaga wose, bakujugunya usigarire aho ngaho. Biriya bituma utana agaciro. Ujye ukomeza kwiyubaha, si umuntu w'umukobwa kumva ngo wakundanye n'uyu. Ariko se Marina, nawe uri kunkabiriza cyane. Na Keve yambwiye ko ari wari ugiye kumenayo ibishyimbo, ngo none biki? Uyu se ninde w'inshuro udakomanze? Mbere na mbere wowe ugomba kubanza gukora umushinga. Hanyuma bikagenda gute? Noneho ukagana ibigo by'imari, ukabyereka umushinga wawe wakoze, bakakongerera ku rushoro ufite. Ku mushinga rero, uribuka n'ubundi ukuntu wari wambwiye, nkubwira yuko Keve azabimfashamo. Nakubwiye ko abana batari bo bazi ibintu. Keve rero hari agashinga twari twapanze, mubwira yuko we ako gashinga agomba kugashyira mu bwo buryo bw'impapuro, nuko nkakajyana. Ahubwo ibigo byose by'imari se niko byakira iyo mishinga? Birashoboka, nzakujyana mu kigo cy'imari nabashe kuyafatamo nanjye. Uzaba ukoze rwose. Umva, nanjye mve hasi rwose, mba umuntu witeje imbere. Akuze ukuntu buriya biriya bintu ari byiza. Ni byiza cyane. Ntako bisa. Umva sha, icya mbere ni ugutinyuka, kandi abagore tugomba kwitinyuka tugakora. Oya sha, ubundi reka nkubwire ikintu cy'abagore rero. Buriya tujya twitinya kubera ko buriya bari ukubera kutamenyera gufata amafaranga nk'abagabo. Kuri ikintu cyitwa abagore, nanjye ukumva nubase ubu ayama agahomba. Ariko ubu ngewe nkimara kubona biriya bintu byawe, ni ukuri rwose pe, nahise numva nanjye ngomba guhaguruka. Nayo makuru nayo nkuzaniye, kansubireyo umwana atarambirwa. Sha, nta kibazo rwose, nanjye kubera kubona arizo nzira nerekeyemo, ndaje no kureba ibyo birakumva morale mfite nta muntu rwose, morale umuhaye kumva mumeze neza, ndaryoshye, nabaye umugore w'ingagari, biragaragara. Sibyo nahererekanye nkubwira se, kanze urebe. Muraho? Yego, turaho, tugufashe iki? Sister, nuko mwakira abashitsi se? None se ushanga twakize iki? Fanta, byeri, kujya twakire mu buhe buryo? Batareka nkurebe intebe wiyicarire. Okay, twese tumaze no kunanirwa, aho bakamuzana akantu udufashe, sibyo? Abahungu turabashe, nta kibazo, kanyarukane ukazane nkabafashe kabisa. Ari serious cyangwa ari gukina? Nk'umusore ugeze hano se, twageze tuno tunahareba irenze. No. Ariko Marina, urakabije cyane. Nibyo uzaza ushoboza abana abahungu bakwirukaho. Marina, wowe urabashoboye. Sibyo nakubwiraga se?